rubozo mubwira nabi umukobwa mubwira nabi kandi niko byagenze n'ubu afite abana babiri ntiyigeze ashaka urumva yahise we nuko byagenze kurinda nyine yahise yifatira umwanzuro yafashe uwo mwanzuro reba kano gakobwa mfite hano muri video urabona ko ari keza yego aka gakobwa kavuga yuko katazigira gashaka kanze ndebe ko bivuga ubwo ni uburyo bwo gushaka ubufasha nyine nkabona aho kuba nkabona Minervaleze babyarira ite ku mwana ndiyumvamo musaba kanerinda nkabyara nk'abana nka batatu nibana nyine n'abana banjye ariko nyine nibyo mprefera njyewe ariko sinzi uri muto nyine biranshanze muri gihe uri mutoya sinzi niba barahuye n'ibikomere by'abagabo sinzi ubwo nabyita cyangwa se hari experience ufite ubona yabonye ngana gute ku gikomere cy'umugabo ku buryo wumva ko babwira umuhungu akunanya akaza kagutenda z'abana batatu rimwe kakaza kagutenda mu kwa 2022 akigenda ku 2024 akigenda ku 2026 na experience mfite nyine ndi kubyumva ko buri muntu wese yabyumva kumva biri weird n'umuntu wese mbibwiye aba yumva nyine bitangaje nta experience mfite nta n'umugabo urambabaza cyangwa se umuhungu kuva navuka ko nta nubwo nagiye mu bintu byo gukundana ntabyo nagiyemo so rero njyewe sinzi impamvu ariko icyo kintu nakuze kindimo na n'ubu ngubu kandi uko nkura nyine bigenda byiyongera n'abagabo ntabwo ushobora kuba wenda wakunda umusore ko ntukunde kubana n'umugabo ego wenda tugarukirije aho umuntu avuze kuri ibyo akenshi hari igihe uba utazi impamvu koko ni nacyo gituma ahubwo arimo gushaka ko abantu bamufasha hari umuntu wanyandikiye kuko nagashyize kuri Instagram ubwo nawe yavuze ati sinzi ikibitera rwose umufasha gushaka ikibitera kuko ntabwo bishobora kuva nta kabura imvano hari umuntu wagashyize kuri Instagram yanjye kwa Oscar Kim umuntu arambwira ati umukobwa ndamuzi ni umulesbienne urumva rero urumva nabyo burya no kuba lesbienne nabyo bifite aho bikomoka hari igihe ashobora kuvuga ati abagabo nk'abantu iyo ni impamvu ya gatatu y'ibikomere twavugaga ijyanye n'ibikomere hari abantu benshi ubanza mujya mubibona ari ku maradiyo ari ku mateleviziyo gufatwa ku ngufu ukiri umwana cyangwa ukiri umwangavu cyangwa ingimbi kuko n'abagabo barafatwa icyo gihe usanga iyo yafashwe ku ngufu icyo gihe arazinukwa hari ibimenyetso bitandukanye ariko harimo n'icyo cyo kuzinukwa cyangwa kumva nta cyizere ashobora kugirira abo bantu niyo yaba amaze gukura usanga aribo batagira n'icyizere nagiye mbona bariya bana bakuze bafatwaga n'abihaye Imana abapadiri bagiye hari emission igeze kubona bagenda babigarukaho ugasanga barangiritse mu mutwe arakura akageza n'imyaka akasaza karinda kibyibuka burya benshi hari abo bagize n'ubufasha bwo kubaherekeza aba psychologue barabaherekeza ariko iyo bataguherekeje ukomeza kurwana nabo uyu nguyu usanga na za identification ubundi iyo dukura tugira abo twisanisha nabo akenshi abari papa na mama iyo atari we abari so wanyu abari mwarimu abari umunyamakuru mwiza witeye kuba ufite ahantu hari igihe rero ugeraho ngaho ugasanga ibyo byose byagusenyukiyeho bikakugora ni nacyo gituma iyo turimo kubafasha dushaka n'abandi ayandi mashusho yaba ari positive kuko ibyo bafite byose ari negative icyo rero ni ikintu kigaruka ku bikomere tugira uyimba so yaravutse akubita so cyane akubita mama wawe cyane akamutocaringa akamwica urubozo icyo gihe usanga umuntu w'umugabo avuga ati sinzaba nka papa muri uko kuba nka papa ushobora gushaka ukaba nk'umugore urumva ukuntu ukaba ari umuntu udafata n'ibyemezo ariko ushobora no kudesida ugahitamo kudashaka ibyo byose rero iyo ugiye gushaka mu mikurire yacu mu buto bwacu ibisubizo urabibona hanyuma hari ikindi nagira ngo ngarukeho gikomeye kijyanye n'umuco
umuco ndibuka ngewe nkomoka za Rwamagana muri Est abantu benshi tubyiruka bazaga gukora muri ziranshe zacu bari abakiga bavuye za Ruhengeri na Gisenyi akaza afite imyaka 18 akubwira ko yasize umugore mu rugo urumva no mukabyumva nk'ibitangaza twumva bidashoboka kuko twebwe wazangaga no muri iyi myaka wasangaga abantu ikigero cyo gushaka ari hagati y'imyaka 25 na 30 ukumva buri gahugu n'umuco wako ugasanga bo araje kuko yabaga yubatse iruhande rwa se hanyuma agasiga umugore urumva wa muntu wahakuriye akageza imyaka 30 atari yashaka bimugendekera bite batangira kumubona bamubona nk'ari kiremba yatambuka bati dore ijisho ry'undi bakavuga batari kuriya buriya ni sawa uriya bimeze gute dufata abanyamurenge urebe ukuntu abanyamurenge bakura muri Kongo bakuriye nyine hariya kuri Minembwe imbari Minembwe bose bashakaga ubu ngubu n'abacuti bagira mureba ugasanga afite umwana bangana yajyaga kwiga yaje Bukavu yaje Kinshasa yaje agasiga umugore bakahamusigarira birumvikana n'igihe yazaga agasanga amaze kugira abana bane cyangwa bahari agasanga bafite kubera ko bari bameze nka icyo gihe umunyamurenge uzagira imyaka 40 atari yashaka abari baravuga bati yararozwe cyangwa se ni ntama yaramukandagiye ibyo byose ni byerekana ko nanone imico bitandukanye iyo mico nayo ituma twashaka kare cyangwa se tugashaka dutinze. Murakoze cyane Dr Eugene Rutembesa bakunze ba Radio 10 turaganira ku kijyanye n'ikibazo ni iki gituma abanyarwanda basigaye batinda gushaka ese bya bifitanye isano n'ubuzima bwo mu mutwe ingaruka bigira se uramutse utinze gushaka cyangwa se udanashatse na rimwe ku buzima bwo mu mutwe ni zihe mukanya turabakira kuri telefone mu mwibariza ibibazo abandi ariko byinshi birimo biraza ku mbuga nkoranyambaga zacu Facebook murimo murabyohereza mu byohereze byinshi cyane hari bibaza hari abasobanuza hari abafite ibibazo nk'ibyo hari abatanga ubuhamya bose muri rusange turaza kubakira ubundi dukunda cyane baduhamagara ko nubwo watanga igitekerezo cyangwa se ukagira icyo sobanuza ariko udufashije ukaduha ubuhamya buraryoha cyane twebwe twahisemo gukora ikiganiro kitari icy'inkuru mpimbano ntabwo ari fiction dukora ikiganiro cy'ukuri cy'ibintu biriho hapana bya bindi bakina so hanyuma rero hagati aho ngaho ndagira ngo mbwire abadukurikiye yuko mujya kuri YouTube channel ya Radio TV 10 mukireberaho ibiganiro byiza biryoshye ejo umusaza Rucago yego yavuze ati kurya ingoma nyinshi turi ingoma nyinshi zanaguhagama mujye murebe hariho nize guhagama ukanywa amazi hariho umumama amazi yamanura ingoma hariho umumama umugore uvuga ko yabyaranye n'umuturukiya nyuma noneho akajya gushaka akazi muri kana kazana ariya mu Kiyovu umuhindi manager waho nawe akamunagamo urundi rubyiruko aho bose baragiye abantu iyo barebye ubona ari byana bishimije ariko base bari hehe none se bariya baba bamwe bakoraga mu mihanda hariya ni za Burera ni he oya hariya mu Zangororero abasiriranke babateye inda n'abashinwa abantu mu Rwanda dusigaye dufite amoko menshi y'abantu ubwoko bwabo ntibajyaga bavuga ngo ni butatu ubu wabo bara reka dukomeze tuganire na Dr Eugene Rutembesa hanyuma reka mubaze ikibazo Kigali wanyemereye kuri kubona ko imyaka abanyarwanda bashakiraho yazamutse ese byaba bifitanye isano n'ubuzima bw'umutwe cyangwa n'ubukene ikiza imbere mu gutuma byariyongera imyaka yariyongereye ni igiki mbese ntabivuze simbizi niba wabye muri iki gihe nsigaye mbona abantu bandi hafi nsigaye mbona urubyiruko muri iki gihe rusigaye rufite uzarebe kuwa gatandatu amakwe abahari jewe niyo fenomena ahubwo isigaye intangaza kuko hari kandi abenshi ni bato ariko wibuke ko 40% by'abanyarwanda ari urubyiruko yego byo nibyo ariko biratangaje kubera ko abo bantu iyo ndeba nk'abantumiye niki usanga barongora
hanyuma ahubwo hari ibizakurikiraho ibyo bijyanye nabyo birahari tuzaguhamagara bitubwire ahubwo bireze nk'ejo hari umushuti wanjye yampamagaye arambwira ati ye baba datawe ati mba kumenya sinari kujya muri ibi bintu byo gushaka nise mwoka byara mugenzi byagenze bite ati kumbe nuko bimera ati kera nge nyibera ngenyine nari mfite freedom nta muntu wambwiraga ngo samoya ngo zirageze nguriye kudataha ati byo kugera mu rugo utasiza amafaranga yo guhana byo bikaba ikibazo ati why did I do this iyo ni ya myaka twavuga ati rero mwarampemukiye mwebwe abanshutse mumbwira bati yewe dore imyaka iragusize ati imyaka ntigusiga imyaka ijyana na burya umuntu arireba kuko iyo urebwe n'abandi cyangwa ukagira barakushuka imyaka sijyaye ubundi umuntu ashaka hageze yagombye gushaka hageze n'iryari rero nicyo cya kibazo twavugaga hageze ni cya gihe ibyo bibazo byose Ramesh arimo kwibaza ibyo bibazo byose bijyanye no kuvuga mbese wa mugane ibwo biba bishaka iyo mwabaye babiri ntubukiri umwe ni ukuvuga ubu naje kuri radio madame azahonje ninza gutinda arabaza hondi ubu ngomba kujya gufata umwana ku ishuri ngo izo responsibility ibyo byose ugomba kubireba hanyuma ukaza kuvuga uti mbese ndi ready nditeguye iyo utabirebye hakiri kare rero nizo ngaruka bikugwaho ukananirwa kubimana kubicunga kubibamo abana b'iki gihe ngiye nsigaye mbona benshi usanga nyine arashatse adafite n'amafaranga yo gukodesha inzu hanyuma biragenda bite hari n'abashaka bakigumira iwabo bakafataho nk'agashamburete icyumba na saro ku ruhande kuri boys kata kandi ubundi gushaka bivuga ko ugiye bya bindi mu kinyarwanda tuvuga ngo uteye ikirenge mu cyaso mu cy'ababyeyi bawe n'ibiryo mugakomeza mukirya iby'iwanyu by'ababyeyi batetse ya dependance ukayigumaho ubundi gushaka bivuga kwikukira wa mugani w'abarundi kubona independence nicyo bivuga gushaka no kuvuga ubwo niyemeje kujya muri iyi nzira niyemeje kama mbaya iyo uvuze kama mbaya nawe ukaba kakubayeho ubundi no kuvuga hano iyo bakama mbaya nyine nibwo bishobora kugira yego ntabwo ushobora gukontrola ibintu byose ariko uravuga uti minimum ibyo ibyangombwa ndabifite nshobora kuriha inzu yo kubamo nshobora kuriha amafunguro n'imbyara mu kinyarwanda kurongora bivuga kubyara abazungu kurongora ntabwo bivuga kubyara mushobora no kumara imyaka 10 muri kumwe muvuga muti reka turyohe twebwe turakundana ntabwo dushaka umuntu tubangira biraza kuza nyuma bizaza cyangwa ntibinaze harimo twumva isaha gato reka twumva isaha tugaruke ikiganiro ndizinduka ni saa 3 Radio 10 tugeze ku isaha ya saa 3 zuzuye ngira ngo mwabyumvise ikiganiro nizinduka turacyari kumwe n'abafatanyabikorwa bacu batandukanye harimo Sofaru ibikoresho byiza rwose nutekereza kubaka cyangwa se kugira igikoresho cyose ushaka ko cyagufasha mu rugo mwuka byaramwe no kubaka hamagara muri Sofaru hara ku Muhima ibigega abantu bari kubigura amafuso arancaho buri mwanya twaye ibigega bya Prota abantu bajijutse kabisa
ni gute utangira kubaka hari umugabo wambwiye amazi ukazayagura ku majerekani banza y'ikigega ati ngewe kubera ko mubivuga nageze aho ndabikunda mbona no kugura ikigega kimwe bitamaza ndashaka nturuke ku ruhande rw'inzu nkibone nturuke aho ku marembo nkibone ati naguze ibi ko biramba se biraramba baguhana garanti y'imyaka 10 ariko abantu amatiyo baguha garanti y'imyaka 50 ibiciro byaragabanije gushobora kwishyura no mu byiciro kamaye nimero imwe nihute yarambwiye ati biramutse bakoze na ziriya zo bita bimwe ibibafu byo mu nzu bikoze muri plastike nacyo nakigura ko gikunda cyane 0784 24 yes twiruke gato tujye muri Amerika tunyuze muri Phototech hariya kwa Bugira imfura protogene reka mbaye nimero za Phototech mujye kusaba ibyo kujya muri Amerika bya green card ntabwo wabyuzuriza iwawe ngo uzabivemo kabyara ese wanakwifotora ifoto iri standard abanyamerika bazemera ya urayifotorwa na Phototech studio bafungura saa moya bagafunga saa moya z'igitondo bagafunga saa 3 z'ijoro telefone ni 0788 0788 28 11 sabandi nabo turaza kuba babwira mu kanya gusa mwandikisha imitungo vuba cyane Rwanda Revenue Authority irabategereje imitungo itimukanwa turacyari kumwe na Dr Eugene Rutembesa mwari muri kaminuza y'u Rwanda mu ishami rya medicine mu gashami karebana n'ubuzima bwo mutwe akanayobora centre ya kaminuza ishinzwe gufasha abafite ibibazo byo mu mutwe yitwa Kunizam mikoro zifunga hari ikintu tuganiriye ari abagabo n'abagore abatinda gushaka ni bande muri rusange umuntu yabisubiza n'abagabo kubera ko ugushaka nyine n'ubundi n'abagabo bashaka uretse ko hari igihe bishobora wenda hari uwa gusukuma ariko ntibigaragara nitwe dufata icyemezo n'umuryango wacu kujya gushaka kwa kanaka kurambagiza ugashaka umukobwa wo kwa kanaka usanga rero abagabo aribo iyo turebye cyo kora cyo ikiragaragara usanga akenshi nako niko bimeze abagabo aribo bashaka batinze kubera iki rero nanone cyambere hari umuco nyarwanda ariko icya kabiri rero hari na cycle y'ubuzima umugabo no ku myaka 50 yashaka akabyara no ku myaka 60 yashaka akabyara ariko umukobwa wagize imyaka 30 aba yatangiye gupanika ati imyaka iransize imyaka bayamusize agendana nayo agendana n'imyaka kuko barimo kubara hari aho bigera nyine no kubyara akaba atabyara icyo gihe aba ari ikibazo usanga rero akenshi no icyo kintu kiragaragara umukobwa umaze kugira imyaka 30 arapanika aravuga ati kambayeho ari no wavuze ati ufite ugira imyaka 10 kuhera kuri 16 kugera muri 18 abagutereta ntushobora kubabara nibyo warenza 18 bakagabanuka wagera muri 20 bakabambarwa warenzaho gatoya noneho ukazajya ubishakira hejuru ya 25 bitangira kuba ikibazo bitajya kuba ikibazo hari ingero nyinshi usanga ubundi nibyo byo kujya tuvuge uko washatse ni wowe ufata umwanya wenda ukamubona mugakundana mugafata umwanya akenshi yego hari igihe bajya bavuga ngo ibyo bita kudo foudre ugahura n'umuntu kumvuritse umukunda nahiza gukunda akakurasa nyine yarandasha akakurasa ariko akenshi siko bigenda mu buzima busanzwe mufata umwanya wo kubana kwigana gusohokana gusurana ukamenya imico ye abakobwa bamaze kugira imyaka 30 birabagora ubwo ndabivugira nanone umwe waje kundeba nyine arimo kumbwira ati mfite ikibazo n'abahungu kuko nawe yari amaze kurenza imyaka 30 ati ikibazo cyanjye ni ikihe nuko mbona abahungu badukinisha ati ngewe maze kuvugana nawe rimwe kabiri ubwa gatatu ndamubaza gahunda yawe ni iyihe gahunda ashaka kuvuga urashaka gushinga urugo ngo tubirangize ndavuga nti icyo nicyo gituma ubirukana ahubwo
ubundi byagombye kuza kuko umuhungu agira ubwoba iyo yumvise utangiye ni nako umuco umeze umukobwa atangiye kuvuga ati jewe ndabona ugomba nyine kundongora icyo gihe umuhungu agira abahungu benshi bagira ubwoba ahubwo akaba ari ubirukana ubwo baba yirukanye icyo bita rejection ari umuhungu arumva yatangiye guhungabana cyane abona ko imyaka irimo kumusiga ari umuhungu yagiye gusura umukobwa nyine batangiye gukundana bisanzwe ariko nawe urumva ko yarageze muri ya myaka abona atangiye guteretwa n'abakeye noneho abonye umugisha agira gutya abona igisore cyiza cy'igikwerere kimeze neza ati urakaza unsure mu rugo abiwacu bakubone kumbe yageraga iwabo akababwira ati nabonye fiance ibintu byaratunganye ati ndashaka no kujya kumwereka mu rusengero umusore nawe ni mwene haji haba ko ibyo ntacyo bitwaye ageze iwabo umukobwa turamperekeza ku rusengero kuko ndirimba muri korari urebe n'ibikorwa dukora ari ibintu batangiye kumenyana umuhungu akicara gutya mu rusengero bateruye za ndirimbo naza aho biva naho bigana mukanya gatajya kumva yumva pastor ateruye ijambo ati dufite umushitsi ati bagiye kutwereka umushitsi kandi ukomeye cyane nawe ntiyaraza umushitsi wari agiye kubona nyamukobwa arahagurutse amufasha akaboko ati tujye gusuhuza abantu akimugeza hariya kuri podium atungurwa no kumva umukobwa avuga ko bafite gahunda vuba ahangaha ngo babasengere umuhungu arihangana ntiyashatse kumukoza isoni ariko mu karuhuko gatoya yasohotse nk'ugiye kwihagarika agenda ntiyagaruka umukobwa yirukaniye Dr. reka dusubire kuri wa mukobwa waje kukureba ese ikibazo cye waragikemuye ubu nta kibirukana byageze ubicamo ntabwo byaciye ntabwo byari byacamo n'ubu ntabwo byari byacamo ariko uretse ko nta nubwo yari yaje muri cadre yo kwivuza yari yaje nuko tuziranye twabanaga i Butare tuziranye hanyuma nyine twaganira akajya ambwira ati uvura abandi kuki giye utamvura ati nzaza kukureba nibwo yantekerezaga ko atamarana igihe n'abahungu kubera nyine ko abashaka ko bahita bamubwira bati gahunda imeze gute icyo gihe rero akenshi urabirukana usanga rero yageze icyo gihe atangira stress bya bindi yo kuvuga noneho rero hari ikindi ari ibintu bitatu tugomba kureba cyane cyane mu muco nyarwanda bikomeye ijisho ry'abandi ubundi no mu buryo rusange turabo turibo kubera ibintu bitatu yimba nkubona Oswald Ramesh uko mumeze mfasha umwanya nkareba uburyo mubana n'abandi nkabigira nshobora kuvuga nti umeze gutya ariko se bigenda biti kubera icyo wenda wigirira icyizere kurusha abandi kubera iki wenda undi atigirira icyizere hari ibintu bitatu hari ikintu cya mbere ni icyo twita abantu bambona gute abantu bambona gute ubwo icyo gihe abantu bambona gute bihera mu muryango mutoya ko papa yakubonaga kuzaba kagabo cyangwa uzaba imbwa uko ababyeyi ba kera barabatsa wowe uzaba imbwa ntacyo uzavamo ati kariya nakagabo ibyo ni abantu ababyeyi bacu n'ubu ngubu bigihari bagomba kwitondera kuko urimo kugenda usa n'umucira tabizi ubwo uko abo muvukana bakavuga bati yimba babaye ikibazo ati nubundi nsanze ndi ikibwa reka nikomereze exactly uko bati nta responsibility wagira wenda tunavuze gutyo tuvuze ibyo abaseribateri ubimbwira nahise ntekereza ku bwa Kinani nta muntu yaga responsibility utarashatse zikomeye President Habyarimana President Habyarimana byarimo kuvuga bati yimba uri umuseribateri bya bindi wavugaga ugitangira uti ararahashatse akora ibyo ashatse abyukira ariko iyo washatse baravuga bati hari za responsibility yatweretse uburyo ashobora no kumana hari nibyo utatinyuka gukorerega hari ibyo utatinyuka gukora yatweretse ko ashoboye gucunga urugo natwe twamugirira icyizere hari za societe zimeze gutyo banza no ari n'amadini adashobora kuguha pasiteri ukiri umusore c'est sûr nayo avuga ati shaka kuko nabyo ni kimwe mu bikwereka ko uyu muntu ashobora kuba responsable none ahubwo se iyo myanya nanone ntiyatuma ushaka utaraba ready ukongera ugahura n'ibyo bibazo hari igihe abantu nk'iyo bavuga bamutoranyije abantu bajaga wenda bakamurya bagati shaka vuba icyo gihe nabyo bishobora kuba indi ngaruka ariko ndashaka kukwereka ukuntu abantu batubona nukuvuga yimbe bakubona ko mu rugo
mu kazi bakakubona ko ntacyo umaze iyo image sociale abantu bampa ingiraho impact noneho ngewe icyo ni cya kabiri ngiye nibona gute ni cya kabiri uhere ku cyambere bambona bate ugeze kuri ngewe nibona gute icyo gihe rero nibona gute niyo rero iza ugasanga wa muntu nta cyizere yigirira yimba umaze gutereta abakobwa 3-4 nta numwe wari wakwemera ugero icyizere ukacyitera batangira kuvuga ngo ni inyatsingo ni ikingo ni nyabingi ariko se mubi ariko se tabe wacu banyaturiyeho se kubera iki mfite icyangiro mu bantu ugasanga wa muntu ngenza abantu benshi agera akavuga ati ndanabiretse bivuyemo kubera iki ya image de soi ya kwa kundi yibona byagabanutse kubera uko abantu bamubona ira ndirimbo ya Dani Vumbi urayizi muri abana babi araho havuga ngo ntabwo yarazi yuko umugabo umusore w'ibigango uri kosto ufite n'ubukaro inkumi zishobora kumwanga ubukaro muri abana babi kuki mutabimbwiye komeza Dr. aho rero nukuvuga ko uko abantu bambona biraza kongeraho impact no kuvuga rero umuryango Rwanda ni uwuhe twebwe societe yacu imezite ureba abandi turareba abandi cyane turareba abandi dore uko yambaye dore uko agenda dore imodoka agendamo dore tureba abandi wa muntu umaze kugira imyaka 30 atari yashaka bihera kubakubyaye bese wowe biti abo muvukana bese wowe bite abo mwiganye ugasanga promotion yabo mwiganye yose bose mwahura ubute dore wa muntu bite byawe ugasanga abantu wowe noneho batangiye pression iyo pressure bagiye kugushyiraho icyo gitutu bagiye kugushyiraho gishobora gutuma urabizinukwa cyangwa ushake imburagiye ube bashaka batabajije icyo noneho ugasanga rero iyo impact bitugezeho bitumye tugira imyitwarire imeze gutyo hari umuhungu umwe w'inshuti yanjye buri iteka n'iteka yageze iwabo aramubwira ati ariko uzashaka ryari ibyo nyina arabimubwira nasa akabimubwira bigera naho bamushakira umukobwa ngo uvayo twakuboneye umukobwa wawe murebe akuzukuru uzakaduha ryari noneho no kujya iwabo asigaye abitinya icyo gitutu gishobora gutuma ufata icyemezo cyo kubivamo burundu wabivamo burundu cyangwa se nanone ugafata ibyo ubonye ugafata ubonye icyo gihe urumva iyo hari imyaka urenza cyane ku bakobwa bo iyo ageze imyaka 30 kaba kabaye umuhungu no mu myaka 30 nawe baba batangiye kubimubwira bigakomeza uribaza icyo gituto abantu bagushyiraho bose icyo bitanga noneho hakaba icya gatatu noneho uko nanjye nifuzaga komba Iyo ni ibintu bitatu. Icyambere bambona bate, cya kabiri nibona ne, none nifuzaga kuba ndi. Ibyo bintu bitatu nibyo bitugize. Nifuzaga kuba ndi haruhagama hahandi bya bindi twavugaga ukavuga uti nzarongora ari uko mfite V8. N'urugero rwose kubera nzarongora ariko nujuje etage. Nzaro nanone ukabasenda tazi. Yo ukaguma nta reality burimo. Izo interactions z'ibyo bintu bitatu nibyo niho ni naho dushakira twebwe. Ni naho dushakira kugira ngo dusange wihaye muremure tukubwira tutariko abantu bashatse bose ntago bashatse ari uko bafite taje. Umusaza yajyaga tubwira ati ibi bintu mubamo mu mujyi ngo nzataha ari uko nabonye wenda ngana gutya ngo hari n'igihe uzapfuta tagarutse mu cyaro. Dr. Ibyo mwatubwira ne byinshi kandi biraryoshye, reka badukurikiye nabo tubahe kuri iyi ntango basomeho. Telefone ni 0788 31 79 18 muduhamagare muganire na Dr. Eugene Rutembesa. Twibuke n'akantu twavuze, iyo niba ufite n'ubuhamya nabwo butange, kuko ubwo buhamya bushobora kuviramo igisubizo. Ubu none turanava no muri studio twakira abantu. Yes, hello. Yes, doctor. Mwaramutse neza? Mwaramutse cyane. Nabakurikiye ariko muranyihangana ntabwo ndi bwivuga amazina cyose nuko ndi muri Kamonyi. Nagira ngo mbahe ubuhamya kuri icyo kintu cy'uburyo umuntu ashobora gushaka cyangwa se bikanarangira atanashaka. Good. Hari uburyo bumwe cyane cyane nko muri famiye yanjye niho mpera.
uburyo bwa mbere hari uburyo bukubaho wenda warakomerekejwe n'imiryango yawe bitewe n'uko bakuru bawe basobanyu baba barashatse ingo zikabananira noneho ingo zamara kubananira nkanjye urugero bakuru banjye barashatse ingo zirabananira bitewe n'uko abagore bagiye bababera babi. Bangahe? Bakuru banjye bageze nko kuri 4. Yampaye nka data. Noneho ingo zibananiye kubera abadamu babaye babi, noneho tuza guhanuza bimwe bya kinyarwanda. Mujya gupfumuza. Dusanga ikarande iba muri famiye yacu. Noneho njyewe ariko nza kugira amahirwe noneho ariko ngira imyumvire ivuga iti umugore ni sitari ndashaka umugore ngezinywera mitingi nta by'umugore. Ariko Imana yo ntabwo ariko yabitekerezaga, ibyo ni imitekerezo yanjye ku giti cyanjye. Noneho igihe cyaje kugira ngeze mu myaka 27 naho ahubwo nza kugaruka nsanga umugore ahubwo ni ingenzi kuri njye. Nkurikije uburyo aho navukiye kondisiyo y'ubuzima ndimo, ahubwo nza gusanga umugore ni ingenzi kuri njyewe, ahubwo nsanga nibwo nintamugiraho ahubwo nzarushaho gupfa. Waramushatse? Ubu ngubu naramushatse kuko nahise niha gahunda navuga ningera imyaka 30 ntarashaka ntaragira urubyaro nzaba ndundutse. Ariko ngubu ndashimira Imana yuko ubu ngubu nashatse, ubu mfite umwana agize imyaka 3 kandi n'imyaka 30. Wowe n'umugore wawe mubanye neza cyane? Njyewe tubanye neza, ndacyakomeza ndacyakubwira. Yego. Ariko n'uvuga ngo abo bakuru banjye ni ukuri ingo zaje gukomeza kubananira. Noneho kubera ko yari karande, ariko Imana kuko njye yari isezerano yari ifiteho hamwe no gusenga, ubu naje no kubona icyo bita gakiza. Muri ako gakiza rero ndimo niho Imana yakomeje kumfashishiriza, ariko bandi ya karande iracyabakurikirana. Nuvuga ngo ugerageje kubaka urugo ruturusenyeko kubera ya karande. Dogiteri ndabizi ko ibyo bintu byaza kunza yashobora kuba yababiziho. Ariko ngewe ku giti cyanjye nubakiwe n'Imana, ariko yakarane n'ubundi zacyadukurikirana. Ni ukuvuga ngo rero hari umuntu bibaho kubera ko yakomerekejwe n'abo basangiye umuryango cyangwa se na sosiyete yo hanze bitewe n'uburyo agenda bireba. Hari n'undi avuga ati wa mugani ese ndamuzana nabona ibyo kumutungisha, akaba we noneho arindiriye gato kugira ngo abanze ashakishe ibyo tungisha urwo rugo, atari uko wenda ari ubundi burwayi bwo mu mutwe yaba afite cyangwa se hari iyindi mpamvu, ahubwo ari kondisiyo y'ubuzima akavuga ati reka mbanze ashakishe nibura ibimutunga. Hari n'undi nawe uvuga ati njyewe nzashaka ari uko maze kubaka inzu, ari uko mfite amafaranga, ari uko mfite akazi. Ariko najya mubwira abantu yuko icya mbere ni ukwikontorora, ugafata umugambi, ukiyemeza, ukavuga ati kuba umugabo ni ugutera intambwe, ni ugutinyuka, ubundi ibindi Imana igenda ifasha umuntu. Murakoze. Nawe urakoze cyane. Warakoze kwakira undi Dr. Ukoresha amasegonda make. Karande ibaho? Karande nari nshatse kuyigarukaho mvuga ngo karande ni bya bindi navugaga, hari ibyo bita roma familiale, mugasa naho navuga ngo iki ari nka condamnation n'igihano mwahawe, ari nk'igihano umuryango runaka wahawe. No kuvuga rero ibitekerezo, izo ni ingufu z'ibitekerezo, no kuvuga ko batekereza bibi. Niyo naba ngiye gushaka ntekereza mvuga nti ni hahandi hanjye nzaba nka mukuru wanjye, ni hahandi hanjye. Iyo niyo karande. Ugasanga uruhererekane rubaye gutyo, uyu nguyu wabisimbutse urumva ko nawe byari byamufashe, ariko arakomeza akemeza ko nubwo we byakunze karande igihari. Nubwo avuga ibyo byenoze urumva ko iyo karande akivuga. Iryo ni ibanga ry'ubuzima. Hari abantu bavuga ibanga ry'ubuzima, isigizwe no kuvuga ibyo ntekereza nibyo ni nkaho mba nabikoze, nibyo bikugira ni nkaho mba nabiremye. Ubwo rero batekereza ibyo byose byo kuvuga iyo karande, yimba baragiye guhanuza nibyo ngibyo bababwira, bakaba imfungwa z'icyo bitekerezo. Ibyo gihe biragukurikirana, kuko niyo ugize ikibazo nshwanye n'umugore ndavane n'ubundi ntabwo naba umugabo sinabigarura kuko ni karande. Hari umukobwa uvukana n'abakuru be bagera kuri 4,
ariko wa mbere yashatse hanze mu gihugu niba ari mu Budage ntabwo nibuka neza ariko bidati kabiri amaze kubyarana n'umugabo abana babiri araho kanasubira mu rugo umukurikira kirangiza amashuri kaminuza nawe nuko ubukwe bwiza buratahwa maze kubyara umwe biranga asubira mu rugo noneho uwa gatatu we arihangana we n'ubukwe nibwabaye abagiye n'umusore tubanza gukora ubukwe ari byo bidutera inyatsi reka twigendere agezeyo abyaye umwana akigeze imyaka 3 ibintu biranga nawe agaruka mu rugo ubucura bwaba ati ngewe reka nawe gushaka ati ibi bintu bidukururukaho murabibona byose ati bireka singiye kuba igisebo cy'umuryango bavuga ati mwese wanyu nuko mwabaye baramwihanganisha bati yewe noneho bariya bagiye bashaka abasore bagifite amashagaga n'iki reka tugushakira umusaza ukuzemo mu myaka yaradivorushije bamba mu mukobwa mutoya aramujyana bajya mu za Egypt yo ngiyo bamarayo imyaka 3 nawe aragaruka avuga ati rwose ndemera ko ari inyatsi ibiwacu ifite n'amahembe n'ingufu z'ibitekerezo murakoze cyane kubisobanura Dr. Eugene Tembese reka twakira undi muntu reka dukomeze twakira abandi yes hello wageze mwaramutse neza mwaramutse icyo kiganiro rero cyane nagikunda ariko nanjye kuri njyewe gahunda yanjye nafashe gahunda y'uko ntazashaka yewe niyo gahunda nihaye hari igihe nyine umuntu avukira mu muryango nanjye ubwanjye ndihera ahantu mba nyine mba kwa nyogokuru ariko ba mama wacu nta muntu n'umwe wigeze wubaka neza hari uwapfuye yishwe n'inkoni abandi na n'ubu baracyakubitwa ntabwo barubaka neza ukareba uburyo bakubitwa warangiza ukibaza se wowe nuhaguruka ugiye kubaka uzaba ujyanye ufite imyaka ingahe halo ufite imyaka ingahe 27 aracyari kare Dr. aza kuba guha nimero za kuvura nukuri kwimana zizambaraga z'ibitekerezo ni ibikomere tuba dufite abantu bakurira ku bikomere rimwe na rimwe rero niyo dukuze biradufata cyo gihe abantu barabafasha bakabafasha gutekereza ukundi gutekereza bizima nakiriye undi radio channel halo okay witerefone ntabwe reka twakire mundi 0788317918 mukanya turagaruka ku butumwa uko ni bwinshi cyane tuze kubucishamo amaso yabumwoheje kuri Twitter cyangwa se kuri Facebook yes hello mwaramutse nanjye mfite ikibazo nk'ibyo kijyanye n'ibyo ngibyo nabazaga muganga niba yaduha nimero nk'umuntu akaba yamushaka njyewe ndi i Rubavu yego ariko ndi umukobwa afite imyaka 34 nanjye ndumva ibintu byo gushaka rwose bitandimo nagira ngo bishoboka muganga duhe araziduha nane bibazo nirwo nkubaza ngo byagenze bite wazabikubaza muri icyo cyumba ndashaka kuganira nawe sawa muzabibariza muri Kenizamu okay wasuzitanga n'ubu ngubu ni 0788 umunane 42 68 Rutembesa Radio 10 hello waramutse neza ikiganiro cyanyu mwumvise ari cyiza iyo urakoze nuko tubwira muganga Sadizo nimero kuko arazitanze none uri kuzisaba urakoze cyane nizi ngizi se nizo nyine amaze gutanga cyangwa zitanze uri kurwana no guhamagara hano sa arongera zitange nta kibazo nahamagara byanga nta kibazo murakoze nawe twakire undi nimero bura kuzitanga biza buriya ntibagutangaza hari abaguhamagara bavuga ko bashaka ibigega bya Prowota
cyangwa uyati turashaka kuza kudukorera sound proof urusengero rwacu. Allo Garamutse Baramutse neza. Tsinda Ni Claude Nizeyimana ndi Masaka. Yego ye. Ariko rwose ikiganiro cyanyu nagikunze. Nashimira dogiteri waje ko wasubira mu ngatuganirize. Ariko byanga byakunda ikibazo kiri mu rubyiruko rw'iki gihe. Turukubona dufite ibintu byinshi byo gukora, ugasanga iminsi irimo iragenda idufata, ibikubitiramo no kudashaka ugasanga ni ikibazo gikomeye muri iki gihe. Niyo mpamvu rero byanga byakunda urubyiruko rufite ibintu byinshi byo gukora, twakwitiramo n'imyaka dufite ugasanga imyaka irimo iradusiga cyane. Mujye mukomeza mutugire inama rwose murakoze cyane. Okay, mbere ko hakiri undi muntu urameshe reka mbaze iki kibazo Dr. Jean Rutembesa ntaribagirwa. Ese iterambere mu ikoranabuhanga iyi digital world turimo iza smartphones n'iki byose nta kintu bikora kukuru kugutinda cyangwa kubanguka je ne sais pas. Ikintu cya mbere nuko none isi yabaye ntoya. Isi yabaye ntoya no kuvuga yabaye umudugudu no kuvuga abantu barebera ku bandi. Rimwe na rimwe ukarebera no muri Amerika kandi imico itandukanye. Cyangwa ukarebera no ku bantu mutagiraho kuko burya hari ibintu bitatu nanone bitugize. Ikintu cya mbere tugizwe n'umuco wacu. Umuco wacu ureba gute umuntu, umugabo wabameze ate, nizihe ndangagaciro bafite, umukobwa nyamukobwa wacu nizihe ndangagaciro bafite, gushaka bivuga iki. Ugasanga urajya kubera ko buri connect ku isi yose urimo kureba ibyo nk'ibi bijyanye na divorce. Nibaza ko harimo influence nayo ishobora kuba iva handi nko mu bihugu bya za Buraya ku divorce ni ibintu bisanzwe. Ariko hano ubundi ryabaga ari ibara. N'ubu haraho bikiri ibara rwose. Byabaga ari ishyano ku buryo muribuka hari indirimbo urukerezo rava ngo ugiye w'abandi haravuna n'ihungahungishwa gapfunsi kugira ngo bagutegure kuzihangana n'ibyo utagombaga kwihangana. Ijya kuba n'imiryango igaterana rwose. Urumva nka biriya dufata urundi rugero biriya byo kujya gusaba umuntu ngo mubane gupfukama mu Rwanda gutera ivi n'uzingewe urwiganwa rwa mushusho amazabana n'inde bakuruze kuvuga ngendero ariko mwoka byaramwe biriya ugiye ku kibuga cy'indege uteye ivi ngo umuntu agize ibintu bitagera aho bihuriye bakoporoye hehe bagize. Ari n'igihe uritera bakakubenga umukobwa akagusiga aho. Donc abantu basigaye baba mu bintu biri virtual. Umva indi phenomene yaje gushaka umuhungu mutoya rwose mu myaka 21 gushaka umukecuru imyaka 60 7 none mu Rwanda byaraje. Biri bundi ntibyabagaho mu Rwanda. Ntibyabagaho mu Rwanda ariko akenshi usanga bashatse gutyo nanone ryajisho ryacu niyo mugiye wabonye basohokanye abantu bose baba baryana inzara. Cyangwa bavuga izina rya ngo wa wundi washatse wa mukecuru se ikaba ariyo reference. Alors ko Burayi ibintu na president w'Ubufaransa yashatse mwari mu kazi. Imagine president w'Ubufaransa n'uriya mugore uko asa umufite mu Rwanda ukajya ujya mu bantu abantu bose bajya bakuryana inzara. Brigitte Macron ibyo byose azareba ngo kukize Macron yabikoze. Urumva ibyo byose birimo kugenda bidushyira ahantu hatari heza. Bidushyira ahantu hatari heza bituma nizo ndangagaciro nubwo bavuga muri iki gihe urumva abantu babajene n'ubu barahari barimo kuvuga bati mutera imbere n'iki ariko still ubona hari ndangagaciro nyazo barimo kugenda bata. Umva Dr. Ikindi nkunda kubyumva nkananabibona hamwe na hamwe umukobwa wiyigiye neza akaba ari n'umuhanga agatunga n'ifaranga niyo yaba atari ubigizemo uruhare usanga abura abamushaka. Nanone ni umuco nyarwanda kuko ubundi umugabo ntabwo ari mwiza evidama umuco ibintu byose ntabwo aba ari byiza ariko nk'ubu ngubu ugiye hari ingero nyinshi zihari wenda umuntu adashaka gutanga ariko nukuvuga yimba ufite umugore wawe ari senatrice cyangwa ari minister wowe ukora akazi gasanzwe
niyo uri kumwe n'abacuti bawe, niyo uri kumwe ntago habura akantu kwa kundi kumva ngo umugabo nyine abagomba kuba umugabo, ngo ariko shanga ubu ngubu ngo umugore wawe yatashye ryari, ugasanga barimo kumukerensa, ubu umugore wawe ari hehe? Umugore wawe se aramutse ari umupolisi cyangwa umusirikare w'inyenyeri, nabyo nuko inzara ziraribwa, nabyo nuko ugasanga ubundi ntacyo bitwaye, ubundi ntacyo bitwaye. Ariko mu muco nyarwanda uko barebaga baravuga bati umugabo niwe, ubanza no mu madini babivuga bati niwe mutwe w'urugo, ni wowe ugomba kuba ufite ifaranga, ni wowe ugomba guproteja, kurinda urugo niki. Ariko nkuwoze wa mugani nimba ufite umugore w'umukoroneri niki, ubwo ucunga urugo ninde umusivili ufite. Urumva rero icyo gihe bimeze gutyo. Nanone turagaruka kuri cya kindi, ba bantu ko bakureba yaba kuko nzi umugabo wajyaga ageza i Butare akavuga akahamagara umugore ati nyoherereza imodoka nka 8 z'ijoro inza ni Kigali, kuko yari akomeye, kugira ngo twereke ko akiri umugabo mu rugo. Ubundi c'est pas normal yuko uvuga, kugira ngo bemeza babwiye ati nubwo ameze kuriya ndacyari umugabo. Do agakora ibyo atagombaga no gukora. Kora ngo yiga yisubiza icyubahiro muri bagenzi. Uzanga rero iryo pfunwe umuco riracyahari iryo pfunwe, abantu baba bagomba kuriganiraho. Nibaza ko ubundi imiryango ngiye maze kubona n'abantu baza gusaba ubufasha bari muri izo nzego, cyane cyane babona ko abagabo babo basa nabifunze, basa n'abafite ipfunwe. Ariko iyo hagati yabo bicaye bakabiganiraho birashira, kuko mwamaze kuvuga yuko mwese n'urugo mwarakundanye, mukundana, wenda ntiyari ministre ni yari noza, ariko yimba bibonye ntabwo ari ibye n'iby'umuryango, biranateza imbere umuryango. Ariko usanga kenshi ibyo ngibyo rero ibyo nabyo biba bisaba yuko abantu babafasha, kuko usanga abandi barimo kugera babata ngaho vuga muri gusangira akabyera batariga wowe tasha ubu inywera mu bagabo. Reka dusabe ubutumwa bukeya twihuze cyane. Uyu ni mushuti wacu twumva yitwa Fanny, abahari Kicukira, ati bonjour mumbarizo uti ibi abantu bihaye byo kuvuga ngo inkwano si ngombwa ko itangwa n'umugabo, byo si uburwayi. Ese ntibizatera ikibazo mu myumvire y'abagabo, cyane ko societe yacu yumva ko umugabo ari we kibamba, ari ushaka ikibazo cyiza. Tugeze ku nkwano, ubundi inkwano yari ivuze iki? Inkwano yari imaze iki? Umuntu abarije ati inkwano yari ifite ubuhe mumaro? Kubera iki njya gushaka nkatanga inkwano? Iriya nka yavugaga iki? Iriya nka n'ubundi umuntu iyo nagukunze naguhaga inka, kubera ko inka yahuzaga imiryango, igahuza abantu, ni nacyo cyari ikimenyetso cy'ubukungu icyo gihe. Ariko n'urukundo voilà, n'urukundo. None ubu ngubu byabayeho za shere, ni ukuvuga umukobwa aravuga ati ni icyamunara miliyoni 3. Ubwo urumva aho byatangiye gupfira, ati ndagukwa. Tuvuge umuco ni umugabo ukwa, hari n'ahandi ari abagore bajya gushaka abagabo, ariko ahangaha nuko umuco wacu umeze, ni umugabo urambagiza, ni umugabo ukwa. Ariko gukwa muri iki gihe byabaye iki? Ubukwe bwo bwabaye ibindi nacyo tuzakiganira. Akavuga ati miliyoni 1 wabunciye amazi, ndumva nawe yamaze kujya ni ikiguzi, ntabwo kiri bya bindi twavugaga, cyabaye ikiguzi. Nibumva ko bampaye miliyoni 3 birampa agaciro karuta kandi. Ibi barimo kwigana, wenda nsubiye inyuma gato, bisigaye bingera ahantu nkumva ndwaye umutwe. Baby shower, bride shower, biriya bintu byose, chicken party ni ibintu ntabwo ari iby'i Rwanda biriya. Ni ibintu ahubwo birimo kuza wa muco wacu bawugize igihindu gembe, bawugize ikintu utamenye icyo ari cyo, kuko barimo kugira ibyo rero by'inkwano. Reba uvugira inka, baguhaye amafaranga wayariye, umuntu araza kuvuga ari amazina y'inka y'iki? Kuki ihimba ari inka, ihimba ari nuza amazina y'inka, araza kuba y'iki? Aze gufata amasaha 2 bazabyita amazina y'ifaranga. Ihimba ari ibyo, bazareba ibindi bakora, wenda bavuge bati umuco warahindutse, ariko ntibaririmbe inka zidahari.
nk'abayabiriza muri computer muri laptop naba nabo kwabo hari abandi batanagira ibyo byose ni ibintu birimo kwerekana ko inzira tujyamo umwana w'umukobwa yimba twakundanye kera ubu bagatafite amafaranga byagenda baramuguhaga byari symbolique noza bamurikiye Edouard president wa komisiyo y'itorero ry'igihugu yatubwiye ko nyina yakopkese iyo wabagura umukene hari n'igihe bakwakaga intama bavuga bati yo wayishobora ariko ugasanga ikiri inyuma ari icyo kiri ni symbole ntabwo byari ukuvuga ngo ugiye kunkiza naho muri iki gihe n'umubyeyi arakumizaho avuga kugurisha ni nko kukugurisha so twareba ibindi bitekerezo bikeya menshi ibitekerezo ni byinshi ariko mutwihangane turaza gusomaho bikeya Rukundo hari Nyamirambo ati ngiye mbona no kuba urubyiruko ruba rusigaye rwisanzura mu gukora imibonano mpuzabitsina nabyo bituma batagira ubushake bwo gushaka ndetse no gutinya inshingano icyo hari icyo gikora ku bwonko ku buzima bwo mu mutwe gukora imibonano mpuzabitsina free uko bishatse ntabwo usanga n'ibibazo byo mu mutwe bitaba ari ikintu cy'igitera iki atari koza efe ariko ubundi nabiriya ntabwo wari umuco wanjye ikinyarwanda kuvuga kera uko umukobwa yajyaga gushakwa ari isugi ubu ngubu tuvuge byaraye nanone bakopiye iby'ahandi ubu ngubu ntacyo byatwara urebye ariko kandi bishobora no kugitwara ni ukuvuga ko iyo wabaye kirara wumva erega gukora imibonano mpuzabitsina ubundi bivuga iki ni intimite ni intime ni ukuvuga navuga ngo ibanga usangira muba mwunze ibintu byinshi burya ni nk'aba abantu baryamanye kugira ngo buretse ko bashwana bikanaba biba ariko ubundi muba mufitanye ibanga riteye ubwoba bya bindi kwambaranira ubusa ni ikintu gikomeye urumva rero warabigize cyahoze gikomeye cyahoze gikomeye urakoze kunkosora ni ikintu cyahoze ariko kikagira n'agaciro kacyo none rero ibintu nk'ibyo biri intime ukabigira uko wishakiye ubwo nyine ni bya bindi bamwe bagira za vagabondage sexuelle bishobora gutuma ugira n'indi mico mibi za comportement zitandukanye yitwa Dukundimana Theodeta tumwaramutse neza gutinda gushaka bituma wangana n'abantu kuko baragutoteza ngo kudashaka ugahitamo kwigunga uri wenyine bikaba ari byo biguha amahoro niho rero uburwayi buturuka nta mahoro abafite Tito Philosophe wasanga nawe barirwaga bavuga ko watinze gushaka kandi wari uzi impamvu ibi burwayi byo ntabwo ahubwo abanyarwanda bagenda bajijuka bakamenya ko gushaka urugo bigora atari ugupfa kubyirukira Hishamunda Manzi ati bonjour gutinda gushaka biterwa n'impamvu nyinshi ariko ari ugushaka kuko ufite ubushobozi cyangwa kuko ufite ureberaho wahiriwe n'urushako ukabikora kuko urungano rwawe ruhora rukubwira ko abo mungana babyaye uhura aho ngaho ikindi gituma gushaka umuntu yabireka burundu ibyo ubona kubagutanze mbese bahiriwe n'urushako ku buryo ubona ibibazo byinshi byiganje ku bashatse nk'ubinaha Buguri Rukoma hari mugenzi wacu wababajwe n'urushako ku buryo twebwe abasore bamwe twabonye kudashaka ari byo byiza ati ariko ujye kubona ukabona usaziye ubusa Gideon Ramesh nanjye numva nazigera nshaka kuko nashatse umugabo tumaranye ukwezi kumwe ana mu nzu aragenda mfite imyaka 24 ariko numva nazabyara umwana nkiberaho gutyo kuko numva mfite ubwoba bwo kongera gushaka Nyezabera Innocent ati n'uburenganzira bw'umuntu kuko nta tegeko ri mu gitabo cy'amategeko hana y'u Rwanda ribihanira wowe ushishikariza gushaka uzatunga nimara gushingirwa uzantunga
buri wese afite ibye. Niba wararangije kaminuza ugahita ubona akazi ukabona ubushobozi bwo gushinga urugo, none kaminuza turayirangiza hagashira imyaka 5 warabuze aho ukinga umusayi, none ubwo umwana w'abandi uzamuzana tungwe n'iki? Mujye mureka rwose kabisa. Harya simbona birirwa basaba gatanya, akenshi ni kwaguhubuka nyuma hakabaho kwicuza. Tuyishime James Wigika gatatu basore mwaramutse nk'ibisanzwe hano Nyagatare. Tubateze yombi kubijyanye n'iyo nsanga y'amatsiko. Nge uko mbibona gutinda gushaka mbona biterwa n'ikibazo cy'ubukene, kuko nkanjye ndi umusore ariko hari ubwo ureba kuzana umugore na epfo nta ruguru nkabona ari uko kwizirikaho ari nko kwizirikaho igisasu bikarangira nta gakiro mbihaye, ariko kubyanga si uburwayi. Nyandwi Sharire mu Nyangati gushaka si itegeko kuko nta tegeko ribana gushaka n'uburenganzira bw'umuntu. Nawe byo kuvuga ngo ubuzima bwo mu mutwe byo ntabyo nabivugaho kuko twese turinzwe n'iyaduhanze. Ati kuko ntibyoroshye gushaka muri no minsi ukarushinga rugakomera. Ati ndakurahiye kuko ntacyo mwabihinduraho isi ya none. Okay, ushatse bagarukiriza kuko iminota igiye, abo tudasome ubutumwa mukomeze muganire n'abandi. Ari Minister wa Karoti, yego ni Minister wa Karoti. Ubona umuntu w'umugabo. Nari Shimimana Placide n'abandi benshi cyane nabo kuri Twitter mwihangane. Dr. Eugene Rutembesa, umuntu aramutse ashaje akageza aho bajya kumushyingura atarashaka, abapfanyiye agahinda, abapfanyiye afite ishema, tubwira uko mu byumva mwebwe bahanga mu buzima bwo mu mutwe. Byombi birashoboka. Hari igihe mfata icyemezo nkafata kubaho ubuzima bwanjye bwo kubaho. Ibyo abazungu barabidutanze, akaba yavuga ati jewe ntabwo nzashaka kuko gushaka ahubwo numva byankururira ibibazo. Ntabwo definition y'ubuzima ari ugushaka, no kuryoherwa n'ubuzima ntabwo bihagarariye gushaka. Hari igihe rwose yarindagira kandi ameze neza. Murabizi yuko iyo ufite abavandimwe, iyo ufite abana ba bene wanyu ukaba bagukunda, icyo nta kibazo cyaba kirimo. Ariko hari igihe rero nanone umuntu ashobora gupfana agahiri n'agahinda kubera impamvu runaka, kubera ibikomere atabashije kurengera, nka bya bindi navugaga yimba ubona ko utashatse kubera ko mama wawe yahemukiye papa wawe, kubera ko wabonye ababyeyi bawe babanye nabi cyangwa umuvukana babaye nabi. Hari igihe wapfana ko gahinda kubera kuvuga uti nari gushaka ariko banciriyeho iteka umuryango wanjye. Naho rero biterwa n'umuntu. Hanyuma murabizi cyane cyane nari ikindi umuntu yarangira umunota umwe nuko hari abantu benshi bashobora no kuba abarwayi bakomeye bo mu mutwe kubera ibyo bikomere, bakajya bahitamo abo bita ba psychopathe, bakaba bakwica abantu basana ba nyina bagize aho kugira ngo ashake, ahubwo agahitamo kujya bica. Ubu urumva ko bafite uburwayi bukomeye, ashobora kugira rero n'ibikomere bikomeye cyane bishobora kuva muri iyo mikurire yacu no kudashaka. Mwongere mutanga nimero dutahe. Nimero yanjye ni 078 8 42 68 6. Reka tubashimire. Turagushimira cyane Dr. Eugene Rutembesa. Murakoze. Ndabashimira. Wifuza gusa neza ndetse no kugaragara neza mu bantu. Ice Bottle Limited niyo